nawe gusenga kwawe kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru kuva mu kwa mbere kugera mu kwa 12 ni amasengesho gusa mbona ukabya bikurya buri munsi ngitegukamye ahubwo siko mbona uri kwica inzara nk'ubwisesereza kanza n'urwembe ngucire neza sunirwe kwindura Yesu ashimwe ahimbazwe ndi mu rugo yabirimo ndabamugeze iminota 15 none ukuntu ahise ncika ariko agende izarangira abaye wanjye mutsindetse kimwe nibuka umva umutima wanjye ushengura numva ndashengurwa numva ikintu wibuka umutima ugashenguka n'ikisuza nigaga mu gatanu primaire yego icyo gihe nari mfite imyaka 12 hari umugabo umwe wo muri famiye wamfashe ku ngufu baje kurihishira bankajya bankingiranira mu nzu ngo atazagira umuntu ubimenya kugeza mbyaye ubwo rero mama wanjye nibwo yagafashe nyine umukecuru wa undi mama wanjye turagafata turakajyana tujya ku gatanu mwishyura kirisitu we Omuhenebere karundura mana tutabare Kora kumanza cyane se ntabwo wanyumvaga naringiye muri douche karibu murakoze mwana harakonje ko badakoma se bagiye pasita nawe urimo pasita yagiye mu kanya ko Suzana sinzi aho yagiye kare pasita naramuhamagaye ntiyahita ariko ntabwo muzi hano shaja sibyo ko mbona mufitemo agashusho ka Suzana cyangwa uri muri umuntu w'ishaka ntabwo nkunze kuba ndi hano kwamba ndi ku ishuri ariko abantu bose bahita babibona ko dusi Suzana ni umuvandimwe wanjye murasa kabisa maze ubwo mbishe nitanga pasiteri uranzi cyangwa usengera iwacu nkabona kuzi biti gusa hari umuntu w'intawe waba utakuzi pasiteri abantu bose barakuzi pe twabaye nk'aba ni ngo ni ibyamamare ni ibyamamare cyakora byo abantu benshi baba batuzi niba udasengera iwacu usengera heza njye nta rusengero ngera aho ngira aho nsengera aho babivuga neza nk'abasengera gusa mbere ntarajya hanze nasengeraga mu proteste ubu nta nubwo ujya kwa mugabo wa mukuru kwa Yosefu ujye gusengerayo ntabwo nyendewe rwose gutese umukobwa nk'aho atagira aderese ko atagira ahantu asengera hajuje vuba akumenya nkuzi sinzi umuntu wa Suzana ashaka kuba nkuzi yewe ntacyo nimero yawe noneho njye nimbona aderese nziza nzakubwire cyangwa nzagutumira iwacu aricyo bigutwaye se nta kibazo rwose shyiramo akanimero kawe ndamenya avuga ngo iki sinandikaho ngo umukobwa nasanze yambaye igitenge yitwa Deborah
iyanjye uraza kwibonehirwa na iri mu cyumba buriya ndaza kureba kuguhamagara biremewe se nta kibazo igihe icyo ari cyo cyose nta kibazo pe ubundi se ko ariko kazi kacu duhamagarwa n'abantu manywa nijoro cyumamagara kanirize bwira ijambo tunasengane nta kibazo saba rero ubwo badahari reka ngende nari ndi kwihuta ubwo ngubwo reka ngende rero ubwo pasiteri we turaza kuvugana na Suzanne umunsi uhuriye sawa yewe udutoki tumeze nk'utw'abana twagira ngo ni agahinda suje ufite intoki nziza thank you so much ariko nawe uri mwiza jya ubishimira Imana God bless you bye rero bye nuriya mukecuru ngo ni mama wawe ni umubyeyi mubi umuntu watwise amezi 9 akabyara akosa agaheka atinyuke koko akora icyo kintu afata umwana w'uruhinja ajya kumujugunya mu ishyamba hanyuma se Suza ubwo ngubwo wumva bigomba kugenda gute ntabwo mbizi ukuntu nazamubona none se nibura waba wibuka yari umukobwa yari umuhungu yari muremure yari mugufi wumva nibura wibuka n'agasura ke abantu wanaguye ubu hose ndahagera nta kibazo muvandi rego Uwiteka yaguhaye imbaraga ugomba gukora umurimo wose haranditse ngo umurimo wose ukora werekeje amaboko ukorana umwete asha ubundi waretse tukaruhuka mwana rero numva twanakwiruhukirwa uzi ko wagira ngo ngombe unywa esanse unywa mazutu ariko manini uzi ko umaze gusaza neza niko ubusaka kanyurana niwe koko ndaniriwe rwose naho ubwo rero ubu ngubu uri gutekereza ngo imodoka turayirangiza ryari ndakuzi ubwo nta kintu kiri gutekereza ariko si rumani ubu urabona ino modoka ubu ngubu utayifatiranya hakiri kare ngo uyoze vuba ubundi uhita uvangaho kwa bose wavanye ibirayi byawe bya saa sita Imana yaguhaye abandi bari aho birukanka urumva wakora iki kintu sasha ako mani ubona ukuntu Imana ari nziza ari nziza aka kazi uzi kuntu aka kazi karavunanye mani aka kazi rwose ngewe uzi ko aka kazi urukumva reba hano uzi ko aka kazi karutswa n'ikibaye ngiye nakora kwa Suza ubwo uzi ko nawe kameze naryaga ifiriti nkarya amagi noneho nkanywesha amata ngeze no kucyumva naryaga inyama nkarya inkoko oya ariko ikibazo si uko none nanjye mwana wawe ni nkaho njye mwana wawe oya mani Suzana karya itakora imwe nkarya irindi umugabo yaragiye aka ni kazi kishaka oya ariko mani ikibazo si ukurya neza ubusa amafaranga ukorera sibyo ntiwajyamo neza ahubwo ikibazo cyawe ni uko wikundira inzoga ukajya mu busambanyi ugakunda abagore utagiye bya bigambo byawe mani oya reka njya nkubwiza ukuri wakirezwe ntunzane ibyo bigambo byawe mani burya inshuti niyo kuganiriza ikakubwiza ukuri itagusigiriza amabi yawe kandi koko ikakubwiza ukuri itagendeye ku byo ukora bibi wigende ngo aba ari ibyo uvuga gusa ivuga ibyiza byawe wapi iyo si inshuti rwose hano ushaka mva nkubaze sha ko ari uko uba unyiyemeraho njyewe nakubwiye wenda ibyanjye nawe ngaho none hamwe ubuhamya bw'iwanjye ntawe mbwira ibyawe uba uramutse ugize amahirwe ukabona ababyeyi bawe wababarira se byagenda gute sa nk'umbwira numve mani ibyo ngibyo byo noneho wumva bro kabisa yarikomeye cyane gusa nkubwiza ukuri sibyo sinzi umuryango wanjye niba banakiriho cyangwa barapfuye ariko wumve ngo nyine mbashije kubona nka mama sinzi icyo yazambwira mani yifata njugunye koko mama wawe ibaze mama wambyaye akanwita amezi 9 yamara kumwita amezi 9 akifata akanjugunya mwana icyo nibuka ni uko yari umuhungu kandi yari muremure sinzi niba kibaho
n'ukuntu namubyaye ndushye n'ukuntu yamvunnye yaramubyaye rwose mvunitse cyane byarambabaje ubuzima ariko mu muntu ni kure koko nta mugani w'umunyarwanda none se uzareka nkubwire ibi bintu ntabwo bigomba kurangirira ahangaha rwose tugomba kuzafata inzira tukajya kureba mama wawe akatwereka aho hantu mwataye uwo mwana ahubwo si ikibazo akantu nakabaye mwibukiraho sinzi ko azaba akigafite ubwo se koko uwo mwana niyo myaka ishize ari uruhinja ubwo urumva yaba akigafite ariko tuzagenda dupfe gushakisha nta kibazo hari akantu k'akadari nari naramwambitse kandi nta wundi muntu wapfa kukabona kuko n'isoko kure wari warakampaye kera komana we tugomba gufata umwanzuro tukajya kureba mama wawe akahatwereka ntabwo ibintu bigomba kurangira uko nguko ahubwo se mama teta ubu umugabo wazaguha uruhushya koko ko waca ari kure kandi mama wanjye yasubiye mu cyaro oya nta kibazo cya sheripe nta kibazo nimba imubwira erega iki nacyo ni igikorwa cy'umurimo w'Imana kuzaguherekeza tukajya kureba uwo mwana nimba akiriho ntabwo yabyangaho ntugire ikibazo ahubwo tubitegure mama teta ariko uzangirira ibanga ntihazagira abandi bantu babimenya wenda abandi bazabimenye nyuma uzi ko na Joseph atabizi none se ubu n'umugabo wawe ntabwo abizi ko wabyaye urumva nari kubimubwira ko ariko wagiye ukora amakosa menshi disi Suza ayo makosa arakomeye kuba wabana n'umugabo mugasezerana ivangamutungo mukajya imbere y'Imana mukarambikwaho ibiganza by'abakuru mukaba mugezeze iki gihe utaramubwira ko wabyaye atinyuka njugunye mani ibaze atinyuka mfate anjugunye mani shawe ikirezi kabisa bose kuki utamubabarira kandi no uri umurokore sirumva ngo uri umurokore ubwo se uri umurokore ki kuki utamubabarira bro nubwo umbwiye amagambo anshengura umutima ariko nyamara reka ibyo tubyiyorere ariko reka nkubwize ukuri mani nyine nta kibazo sibyo ariko akamubwiza ukuri mani ngo nudakizwa ureke ibyo urimo mani iyi si izatuma ukizwa cyangwa uzapfa utyo ariko si telefone koko kwidacamo uyu mugabo yabaye iki reka nze nongere ko ni kompoze reka nze mpamagare Kalisa mwiriwe muri aho yesi ashimwe nagira ngo mbabaze papa teta ntabwo mwaba mwabonanye no ku rusengero se ntabwo wigeze umubona namutegereje rwose ntabwo araza nari nzi ko mwabonanye ariko si ubwo ko kurumva nabura gute guhangayika koko umuntu agejeje aya masaha atarataha kandi adasanzwe abikora yego sawa murakoze reka ntegereze kandi mwihanganye niko mbaraje ijoro murakoze cyane yo papa teta uratashye uzi ko nari nagize ubwoba ahora neza ese wabaye iki ntacyo n'aya masaha utahiye sasa ubona iryarira nahamagaye nahamagaye Kalisa ndamubaza ko yakubonye ku rusengero cyangwa mwabonanye nari nahangaye uramuhamagara umushaka y'icyo urandangisha ubundi uruhinja ngiye barangisha nabuze cyangwa nawe wende none se ubu koko urumva nari kwicara ngatuza ibyo byonyine gusa mugakabye tuzaze ndi umugabo banza aho nagiye maze n'igihe mba ngomba gutaha
narahazi ariko ubona papa teta tujye kuryama tujye mu buriri ko numva uri kunuka inzoga ko numva ufite umwukunuka wanyweye inzoga no teta muganga uzasubiramo ndi kumva ufite njyewe ndanuka ntabwo ari wowe unuka nuko ndi kumva umwuka umeze kandi urasuzugura wa mugore urasuzugura mama teta wambona ndi kumva umeze ndanuka nimba nuka ntongere no kunyegera genda kure ntongere mu ariko cyumba hoya nta kibazo ntacyo ntongere mu cyumba akusugo papa genda ntongere mu cyumba genda ntunambure iki ngo ndanuka ntongere mu cyumba none se ubwo urakinze papa teta wakinguye erega ntabwo ari wowe navugaga ni inzoga navugaga ariko ibi bintu koko bitangiye ni iki kandi uyu mwuka ni uw'inzoga ubuhenebere karu